Reka mbasuhuze mwese mukurikiye The USA New Times aho muri mu bice bigiye bitandukanye. Nge nitwa Jean de Dieu Ndahimana. Turi kuwa kane tariki ya 9 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2026. Nta kindi kiba kinzanye no kugira ngo twinjire ku makuru atandukanye abagezweho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu burasirazuba bw'iki gihugu, turebera hamwe uko urugamba rukomeje hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye. Tugiye kugaruka ku ruzinduko rukomeye cyane, no ruzinduko rukomeje kuvugwaho byinshi cyane rw'abayobozi ba AFCM 23 berekeje hariya mu Minembwe, agace kari kakomeje kuzahazwa n'ibitero bikomeye cyane bya za drone za leta ya Kinshasa na coalition yose bafatanya. Ese bisobanuye iki? Ese noneho ni ihe message ku baturage bahoraga bari mu bitero bya hato na hato, bari mu iterabwoba ry'ibitero bya za drone? Ese noneho ihumure babonye ni irihe? Ese koko icyizere cy'umutekano w'ejo hazaza ni iki? Ese bisobanuye iki kuba abayobozi noneho bari kwerekeza hariya mu Minembwe? Ni igihe kinini cyane abantu bakomeje kwibaza bati se kuki M23 itamanuka hariya mu Minembwe ngo itabara abaturage. Kuri ubu rero umutekano ukaba umeze neza cyane nyuma yo kwigarurira point zero. Kuri ubu ngubu ibintu bikaba bimeze neza cyane, abayobozi batandukanye bakaba batangiye kugenda bakorera uruzinduko. Ese bisobanuye iki? Turagaruka ndetse no kandi kwifatwa rya Baraka Sergio rigeze hehe. Turerekeza kandi no muri Rubero, ingabo za M23 biri kuvuga ko ngo zongeye kuba zigaruka mu bice bitandukanye, ziri kubaka ibirindiro bikomeye hirya no hino hatandukanye muri Rubero. Byose turaba tubigarukaho muri aya makuru atandukanye ndetse n'ubusesenguzi bugiye butandukanye. Je nitwa Jean de Dieu Ndahimana nk'ibisanzwe. Muri studio rero ndi kumwe na mugenzi wanjye Rwamasasu, dukorana aka kazi gatandukanye tubageza amakuru atandukanye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umunyamakuru ku Inuma TV ndetse na chaîne zigiye zitandukanye mugenda mubanaho bose abagezaho amakuru atandukanye, kubera ko uru rugamba yarukurikiranye kenshi cyane mu busesenguzi bugiye butandukanye. Niwe tugiye kuba tuganira muri aka kanya. Si ubwa mbere mukurikiye kuri The USA New Times, niyo mpamvu menshi maze kubumenyera. Rwamasasu tugwaye ikaze. Urakoze cyane Jado, umeze neza? Yego meze neza, nta kibazo, ndakomeye. Kugeza amagingo ya nanjye ndi kubona ibyishimo biri hariya mu Minembwe. Numva nanjye ngiza akanyamuneza bura kubona abaturage bari kwishimira umutekano, aba ari ibintu byiza cyane. Umeze gute wowe? Mba mutima za akakanya nizihe? So nanjye meze neza, ndishimye kubona bene so bishimye. Bizera Imana ibirani bivuga ngo mwishimane n'abishima mu mabarane n'ababaye. Ubwo rero kuba bene data bamaze igihe bataka baboroga, minsi ishize batumye no kuri Colonel Nanga umuzabikorwa wa M23 bamusaba ko batabara byihuse cyane. Hari nabo nabonye batangiye rwose kwitotomba bavuga ko M23 ishobora kuba yaratereranye twirwaneho. Ubu rero ni akanyamuneza, ubwo bije kugaragara ko rwose bitari ukuri kubatekereza guko. Akaba ariyo mpamvu natwe twicaye hano muri studio za The USA New Times kugira ngo tuganire n'abadukurikiye. Nkuko bigarutseho ni kuwa kane w'icyumweru, makuru ni menshi barimo kugenda garukaho, cyane cyane twibanda ku makuru ari kuvuga cyangwa se agezweho hariya muri Minembwe uko bigarutse. Yes, ikiganiro cyacu ntabwo kiri butinde, turakubita tubangura cyane. Rwamasasu, kuba aba bayobozi bakoreye uruzinduko hariya muri Minembwe bisobanuye iki kugeza amagingo ya dukurikije naho urugamba rukomereje, cyangwa se aho urugamba rwa AFCM 23 ikomeje guhangana na leta ya Kinshasa ndetse nabo bafatanya barimo abo Wazalendo, barimo izo ngabo z'u Burundi, abacanshuro? Bisobanuye iki kuba noneho abayobozi bari kugera hariya muri Minembwe bagakora uruzinduko? Bisobanuye ko ibitero bya za drone noneho byacecetse burundu? Ibitero bimaze iminsi babicecekeshe cyangwa se babihagaritse. Wenda dusubiye inyuma, kariya gace kitwa point zero na gace twakomeje kugenda tugarukaho, na nka zone cyangwa se rond-point ihuza ibice bitandukanye, inzira ijya Uvira ndetse n'inzira izamuka mu misozi miremire ya Fizi.
muri iriya teritwari ariyo ikubiyemo Minembwe cyangwa se ari Murenge, akaba n'inzira yerekeza Baraka ndetse na Karemi nk'uko twakomeye kugenda tubigaruka. Ubwo rero kuba ririya huriro cyangwa se ririya zinga niba icyo ari Kinyarwanda cyangwa se mwizingiro ry'iriya mihanda, gusa ni n'agace ngo karimo ishyamba rinini. Hari umusaza umwe twaraganiriye uvuka muri ya bice bitwa Bigizi, nabwo ati hari ishyamba rinini cyane ku buryo ngo FARDC baramutse bahigaruriye haba ari ahantu nyine hashingiwe ibirindiro byose. M23 ari higaruriye muri nyine mu gihe rura rugamba rwabaga impungenge zari zihari, nuko FARDC iramutse ifashe biriya bice yaba ifashe nyine igice kinini cyo gukontorora biriya bice byose. Ubu haramutse yagiye mu maboko ya AFC 23 byari byiza, ariyo mpamvu nk'ahitwa kwa Murima hariya barimo kuharwanira. No kuri wa kane mbonye leta ya Kongo, igisirikare cya Kongo n'imitwe yose bafatanyije FARDC anizo coalition zose ziri gufasha Felix Antoine Tshisekedi zaramutse zihatera amabombe, kuko kugeza ku munsi w'ejo kwa gatatu ntabwo kari agace kari karafatwa kose. Ubwo rero ingisobanura biriya bice mubyibuke ubwo twabagezagaho inkuru ya mugenzi wacu witwa Maripo wakoreraga Murenge 5/5 yaguye harapoezero, bamwiciye poezero ari mu mpera z'umwaka 2025 niba nibuka, niba atari mu ntangiriro za 2026 ubwo twabagezagaho iriya nkuru. Uriya muvandimwe yagiye gutara inkuru muri kara gace, abenshi bakurikira Murenge nabo nyana arakomeje. Afande Rugabo niwe uyiriho cyane. M23 ndetse na Twirwano bigeze bafata poezero, arayifata mu minsi ishize rwose banayitindamo, nabira bice bya za Mikenge n'ibyo bice byose be babyigaruriye bikikije poezero, wenda kwa Murima ntago be barahagera. Bamaze gufata iriya poezero habaye ikintu cyitwa urusasu ruteye ubwoba. Coalition zose zifasha Tshisekedi zagerageje kubarasaho bikomeye, ndetse haza n'abacancuro benshi babasha kubakuramo. Nyuma yaho Twirwaneho na AFC 23 barongera bafata kariya gace. Mu minsi ishize rero bongera bakabakuramo. Icyo nshaka kuvuga ni iki, kugira ngo umutekano ugaruke ara muri Minembwe na biriya bice bya Fizi muri rusange birimo abanyamurenge cyane, nyuma yo kurekura Uvira no yateje ikibazo gikomeye cyane cy'impfu z'abanyamurenge muri biriya bice. M23 yagomba gutabara. Twirwaneho yararwanye biranga kugira ngo ikuremo poezero, kuko arira zingiro niho hari intwaro zose. Izo ntwaro zose z'abarundi niho bazishyiraga, izo amura zose abo bacancuro iki kugira ngo babashe kurangiza cyangwa se gukuraho burundu abanyamurenge. Drone zazamukaga muri biriya bice, drone nyinshi zagurukiraga ara poezero cyangwa se izindi zikava hariya ku kibuga cy'indege cya Bangoka Kisangani. Kuba rero AFC 23 yaratabaye n'ingoga igafata biriya bice kuri bakaba bakomeje inkuba bari kurwana kwa Murima naho ngo ni hafi aho, naho hafi n'iryo shyamba, ndetse hari akaba ari n'ahantu ngo habi cyane naho mu bijyanye ngo n'imirwano. Warubimbajije ikurikiyo ni kimwe, kuko abasirikare hari abahita bakwira imishwaro abo izo ngabo z'abarundi benshi bacitse intege, abonye ibikoresho babambuye hariya Jado, wabonye ko ari ibikoresho byinshi. Nabonye nambaye ahaga rwose we ari kurira, we yavuze ati bari abahungu bari hakurya bateye ubwoba. Uburundi bwongere bukaze imyitozo. None yatangiye kwemera se yatangiye kwemera. Urumva rero hari umuntu umwe tugiye tuganira muri yambwiye ko muri 2009 muri 2000 yigeze arwanira muri biriya bice. Yambwiye ko ngo yukuyemo iriya poezero.
igisirikare cya Kongo kiriruka rwose ugenda ushorera nk'uri gushorera inka. Wenzire ngo ni ishyamba rinini urumva kurifata ubusenya ibintu byinshi. Abasirikare bakwirimishwa, wabonye ko abambere barenze Baraka bageze Karemi bahunga. Wabonye ko n'ubwato bw'abarundi nabwo bwaburi birengero ari muri Tanganyika. Icyo bishatse kuvuga ni iki? M23 nibiri bukomeze koko ijya imbere, gufata Baraka ni nko kugenda n'amaguru. Gufata Karemi ni nko kugenda n'amaguru. No kuvuga ngo icyari kigoranye ni Minembwe yonyine. Ni Minembwe kara gace ka Pwezero. Bivuze ko urugamba ruri kugenda rujya kwiherezo rero. Ntabwo navuga ngo rugiye kugera ku iherezo. Wibuke ijambo General Sultan Makenga yabwiye abakada ba AF23 ndetse na Twirwaneho ubwo bari hano Igoma mu mpera za 2025 tujya muri uyu mwaka turimo. Yarababwiye ngo mwitegure, yabanje no kubivugira hariya za Cyanzu, hariya abasirikare bari gupasinga, ati mumanuke dukuremo Baraka, dukuremo Karemi, dukuremo Kindu. Aho hano yaramentioninze. None ubwo se urugamba nyine rwarasi rwaba rworoshye mu gihe Minembwe yabivuyemo. Ari rworoshye n'ubu tuvugana M23 ishaka guhita imanuka ikaza Uvira ni nko guhumbya. Harahita isubira ara ku mupaka Kavimvira rwose bagahita bafunga. Kandi uraho Pwezero ingabo z'u Burundi naba ari gufasha leta ya Tshisekedi aho ibibazo biri bikomeye, intwaro nubwo bushobozi bwose bwavaga i Burundi. Izo ntwaro nizo drone nibyo ubu ntago byakunda ugira ngo bongere barase muri birabice. Yumvikane ko inzira y'intwaro zavagara Kavimvira muri Uvira zikazamuka muri uriya muhanda zikagira Pwezero zigakomeza Baraka zigakomeza za Karemi, izindi zikaza hano Mwenga Chabunda bakomereza Akabuzi Bega bahinguka hariya muri za Karehe birabitera amahemisi bagaba muri birabice bagakomereza Masisi. Inzira irafunze, nta muhanda, nta nzira, haba inzira yo mu kirere. Nyuma yo kurasa Bangoka uracyumva yarakisanga yagiye aguruka drone. Ubu ngubu ntazi kivayo rwose. So icyo bishatse kuvuga ni iki? Ubu namarira n'agahinda abonye ko n'abasirikare ndetse n'abayobozi batandukanye ba leta ya Kongo niyo mitwe yose bafatanyije abonye ko barimo gutabaza, bavuga ko ibintu bibaye bibi, bongeye gutabaza Amerika. Nibyo bavuze na Rubero abonye ko batangiye gutabaza. Ubwo igikurikiyeho urugamba rusa naho rwahinduye iki isura upright. Twagiye tubona kenshi mu banyamurenge benshi baragiye bacikamo ibice, ariyo mpamvu bagenda bavuga ati ari mutugara. Hari abumvaga ko M23 na Twirwaneho batagarura amahoro muri biriya bice. Ubu ngubu noneho baravuga iki? Ubu ngubu amahoro yagarutse hariya muri Minembwe, ubu ngubu baravuga iki? Uravuga bari bamwe niba ari ba Kongoro se? Abo bose nyine bagiye kuri side y'abarundi bavuga bati intambara iri kurwanwa hariya. Abona benshi ko bavugira kenshi bibereye no mu migabane itandukanye bakagenda bagaragaza ko intambara iri kurwanwa hariya ari intambara idafite nyine ikigamije, kandi ikigamije cyamaze kugaragara. Ubu noneho bo ubutumwa noneho abaturage bakwiye guha noneho abandi banyamurenge bene wabo babigumuyeho burabubuye. Utugara nta nubwo ibyo mbitindaho Jado. Uriya ntabwo abantu twese duteye kimwe. Ntujya no gutera imbere ukabona abantu bose babaye abakunzi bawe, muri kumwe abantu bose bari kugushima, komeza nta mwanzi urimo. Ntamenye ko gutera imbere kutazigira kuramba, n'ibyo urimo kugeraho ntago bizamara igihe. Cyo nshaka kubwira ni kimwe, nta muryango uri kigori. Bene wabo bamaze igihe bicwa hari Murenge, jenoside bamaze igihe bakorerwa, baratatse bararira baraboroga. Hari umusaza wambabaje nabonye hariya i Murenge muri iki cyumweru, umusaza w'imyaka 81 ni hatari 83 ni 81.
yari yarahunze wenyine ari mu ishyamba yihishe, naramubonye nta byo kurya ntaki, ahunze hejuru y'ira misozi ya Minembwe. Bitewe n'iki? FARDC nazo koresho zose afatanyije igihe barigaruriye ubutaka bwe, ndetse ngo be baratatanye n'umuryango, ariko yatahutse avuze impunda rishimye agira uti musaza w'iyo myaka. Icyo bishatse kuvuga n'iki? Nta bantu bapfira gushira. Urumva jado n'abadukurikiye kuri The USA ikiriho nutwo tugara bashatse babivamo. Abanyamurenge amazigiye bataka, Amerika yarabatereranye, amahanga arabatereranye, birwanyeho batabaye abaturage. Ubu none Amerika iravuga iki? Hari n'amakuru namenye mu minsi ishize ko Trump muri iyi minsi ngo nabanye neza na Tshisekedi. Ariko n'ubundi Amerika rwose yongeye gushimangira ko rwose hohoterwa rikorerwa abasivile cyane cyane abagore n'abana batuye ari mu Minembwe. Rwose nabo bashyize imbere, rwose bavuga bati dushyize imbere rwose guteza imbere amahoro, ubutabera no kubahiriza uburenganzira bwa muntu. Urumva rero nabo ababera nubwo babogama nabo babaza ukuri. Niba barumvikanye guhagarika imirwano, gushyira agahenge, kwirinda kwangiza iby'abaturage no kubivugana mu ntambara, icyo ubwacyo ni icyaha. Kwica umusivile nta cyagutwaye, uraje urabozanye nani iyo drone, ntuzi ngo harapfa umukecuru, ntuzi ngo harapfa umusaza, urashya ahantu nta n'umusirikare uhari, ubwo n'ubwicanye ndengakamere. Aba bazungu rero barakureka ukagira ngo warabifatiye n'iki, ariko nabo kuri yo bamaze kukumenya bakuva. Kugeza uyu munsi tuvugana, Tshisekedi na Neva perezida w'u Burundi bari mu mazi abiri cyane. Bari mu mazi abiri. Impamvu urabona Tammy Bruce uriya aba ari uwongereje ambasaderi wa Amerika mu muryango w'abibumbye muri iriya nama ya Loni, ubonye ko yavuze ko amagambo yonyine adahagije kugira ngo ibibazo byugarije abaturage hariya bari mu ntambara bitagomba kujya mu magambo gusa. Hagomba kubaho n'ibikorwa bifatika byo kurinda abasivile. Urumva rero ibikorwa bifatika nyine ni ibi ngibi byo gufata intwaro. No gufata intwaro nyine bagatabara. Bagatabara. Hari itangazo rye hanze mu kanya ndi kubona ku mbuga za AF23 mu masaha satira isa 5 hafi aho. Ni itangazo batangiye bandika ngo ni Minembwe. AF23 yafashije abaturage gusubira mu byabo muri Minembwe. Gature icyo rivuga, mu gihe abaturage ba Minembwe bakomeje guhura n'ingaruka z'ibibazo bikomeye, AF23 yongeye gushimangira ko yifatanyije n'abaturage bahuye n'ayo makuba, ndetse igaragaza ubushake bwayo mu kurinda abaturage no guteza imbere umutekano w'abaturage bakaba basubira mu byabo. Iri tangazo rikomeza rivuga ko itsinda rikomeye rya AF23 riyobowe na Bertrand Bisimwa hamwe na Fredy Kaniki, uyu ni umuyobozi wa MRDP Twirwaneho, bari kumwe na Lawrence Kanyuka ndetse n'abandi bayobozi b'uyu mutwe bahuye n'abaturage ba Minembwe ku munsi w'ejo baganira nabo. Nk'uko iri tangazo ribivuga, uruzinduko rwari rugamije kugaragaza ubufatanye bwa AF23 n'abaturage bamaze igihe bahohoterwa muri Minembwe, ndetse M23 ikaba yiyemeje kugarura amahoro muri biriya bice byose. Bivuze ko nta gusubira inyuma. Mu yandi magambo, wabonye ko na Byamungu Jeremy Byamungu nawe yateye amatako, kandi uramuzi ahantu yageze we na Taigawan n'abandi bayobozi. Iyo bageze hari ahantu ibintu biba byaryoshye. Buriya ibi byanyibukije nyakwigendera Colonel Wiringoma, yaza kuba gihari aba yateye amatako mu bambere cyane rwose. Kaniki yagiye n'indege iyo yamugeje yara muri Minembwe, numva ikirere kirizewe n'abayobozi batandukanye rwose bari hariya muri Minembwe ku munsi w'ejo. Akanyamuneza ariko se kuri Colonel Rugabo wahuye rwose na Kanyuka
bagaragaza intwaro bafatiye hara muri Minembwe. Freddy uyu nawe akanyamuneza kari kose umuntu usubiye iwabo. Yego ababyeyi be yavuze ko umwe muri bo yaguye hariya muri iriya misozi, ndetse ko azarwana kugeza ku mwuka wa nyuma. So nuko byifashe, wabonye ko abenshi babyinnye igisirimba, umuco wabo w'abanyamurenge hariya, bagaragaza akanyamuneza ndetse banatambira Imana ku byo yabakoreye. Dushimire rero Yesu 23 yumvishe gutaka ko abanyamurenge, igatabara bikomeye, igatabara byihuse cyane, ifatanyije na MRDP twirwaneho, bakaba batabaye abanyamurenge bamaze igihe bicwa muri iriya misozi upright. No kuvuga ngo ubufatanye bwa M23 na twirwaneho ubu ngubu noneho nibwo bugaragaye neza cyane. Abayobozi bayo batandukanye bahurira kuri buriya butaka, ni ikintu cyiza cyane. Reka noneho twerekeze kuri leta ya Kinshasa n'ubundi ikomeje gushinja M23 kongera ingabo muri Lubero. Urabise ko mu minsi yashize byagiye bigaragara ko M23 ari ibice bigiye bitandukanye yagiye rekura muri Lubero. Magingwa ya rero yongeye kwikomwa na leta ya Kinshasa ko M23 iri gukaza ibirindiro bitandukanye, iri kohereza ingabo nyinshi cyane muri biriya bice bya Lubero, mu gihe M23 yaba yongeye gufata biriya bice byose bya za Lubero. Byaba bisobanuye kirwa Amasasu. Nkunda ngiye kusubira inyuma, nibuka ibyo General Sultan Makenga yabwiye abakada, no mu bindi bintu yavuze ko uyu mwaka bitegura intambara. Harabaye uyu mwaka niho habaye ibintu bidasanzwe, bakwigendera batuvuyemo urugamba rukomeye cyane rw'amadrone. Uvira fatwa mu mpera z'uyu mwaka twasoje, birangira bayivuyemo. N'ibi byose turi kugaruka kuvuga ngo M23 yarekuye Lubero, yafashe mu kwa gatatu ku mwaka 2025. Mu mpera z'uriya mwaka watangira kuyivamo bito n'igitutu cya Amerika, ubwo barekuraga Uvira karibwo barekuye na biriya bice. Bongera kuyifata ni nko guhumbya, ndetse n'amakuru ahari ntabwo M23 yigeze irenga intambwe zinga cyangwa se ibirometero bingahe ngivemo yose burundu. Wenda avuye Lubero centre n'utundi duce. Kuyifata rero no kwisubiza aho bahoze. No kwisubiza uduce twabo. Uretse na Lubero na Warikaru tuvugana, ibice byinshi biri mu maboko ya Yesu-23. Naho ibyo gutaka nabonye na Ministry w'Inteko Ishinga Amategeko Justin Bitakwira yatangaje ko ibintu bimeze nabi cyane ngo mu burasirazuba bwa Kongo, kandi ko niyatagira igikorwa ingabo za FARDC n'imitwe yose bafatanyije ngo bagiye kubitwa umuhenerezo muri teritwari zitandukanye. Cyane cyane ari muri Baraka ho, hariya muri bira bice bya za Baraka rwose ho birabakomereye cyane. Ndetse uyu witwa Justin Bitakwira, uyu Ministry w'Inteko Ishinga Amategeko, yavuze ko afite amakuru ava mu butasi ko M23 igiye kwerekeza Katanga. Mu bindi bintu yagarutseho, yavuze ko muri FARDC ndetse nabo bafatanyije muri coalition ziri gufasha Tshisekedi harimo abagambanyi bifatanyije nayo mu 23. Ariyo mpamvu ngo urugamba kurutsinda bigiye kugorana. Justin Bitakwiragira umunwa cyane, ndetse aravuga kabisa. Bimwe bajyaga bavuga bati M23 kugera Kinshasa ntabwo bishoboka, kugeza amagingo batangiye kubona ko bishoboka. We yavuze ko reka nze gato wumva ari gutakamba. Étant donné que les drones viennent du Rwanda, certains prennent les avions à Kaboum pour Minembwe, et je peux dire que nous avons relâché parce qu'on avait déjà occupé les 3/4 de Minembwe. On a relâché lors de la venue du commandement militaire. Il faut se replier, repli stratégique, ainsi de suite.
Et c'est comme ça que maintenant on avance même vers Baraka. Baraka Minembwe, c'est pas moins de 100 km. Et il y a une stratégie qu'on appelle Milima. Si Milima tombait aujourd'hui, nous allons retrouver que les rebelles sont partis même vers Kalemi. Le message que je voudrais passer ici, c'est d'interpeller le gouvernement en général, interpeller l'état-major général de notre pays. La place du ministre de la Défense aujourd'hui, la place du chef d'état-major aujourd'hui, c'est d'aller au front, aller voir ce qui se passe. aratabaza abajenerali, aratabaza ingabo, ko Mirima nawe yemeje ko yanafashwe ara kwa Milima ariya muri nyuma ya Poezero. Qui se bat contre le Rwanda. C'est comme si c'est une chefferie qui se bat maintenant contre le Rwanda. Donc, il doit y avoir une alerte maximale au niveau de l'armée pour mettre hors d'état de nuit cet ennemi-là. Ministre de la Défense, chef d'état-major général, quittez vos bureaux climatisés, allez défendre la République. C'est pour ça que vous avez... Mwese muve mu biro, abajenerali, abayobozi muhaguruke mu Rwanda umuhenerezo. Muve mu biro muze kuyobora urugamba. Muze mujye kuri front line. Ibi rero nukwiriza gatatu na twirwaneho barafata umujyi wa Baraka. Ndakubwiza mu kuri ko ibi barabivuga afite amakuru n'ubu tuvugana. M23 iri mu nzira yerekeza Baraka. Ke nkuko nabikubwiye, Baraka ni umuhanda umwe kugera Karema. Kandi aba batipe we bumvishe ngo biriya bice byafashwe kuva na kera, umuntu warwaye ziriya ntambara za 98 99 muri 2000. We yambwiye ko ka gace bagafashe ingabo za FARDC n'imitwe yose baba bari kumwe barahunga barirukanga n'amaguru. Warayibonye ubushize. Ubwo AFC 23 yafataga Uvira igahita izamuka hejuru misozi ya Fizi. Wabonye ko abasirikare bagenda nani Wazalendo n'amabodaboda bageze za Baraka bakomeje Karemi bahunga. So ibi rero birerekana ko urugamba ruhinduye isura. Aho ikintu twakwibaza, ese nta kindi gitutu cy'amahanga gishobora kuza kuri AFC 23 na twirwaneho ibi bice bakongera kubireko? Nicyo umuntu yahita yibaza. Ariko ntabwo byaba byumvikana kuvuga ngo basubije 23 inyuma mu gihe baratatse. None se ubwo ntabwo byaba byumvikana. None se bavuga ngo 23 isubira inyuma twirwaneho ari iguma hariya? Ntabwo bishoboka. Kuko nta twirwaneho na M23. Ahubwo dusoreze kuri iyi ngingo. Urumva ni bikomeje kugenda bibera Kinshasa bigendanye no guhindura itegeko nshinga bimwe batavuga rumwe n'ubutegetsi bakomeje kwamaganira kure, kandi n'abasesenguzi batandukanye cyangwa se abakurikirana politike muri Kongo n'ubundi bakagenda berekana ko abaturage n'ubundi abenshi badashyigikiye ko itegeko nshinga ryahinduka. Mu gihe noneho M23 ikomeje kwa advancinga, leta ya cyangwa se ibi bice byose 23 igenzura, ubufatanye buraza kuba ubuhe n'abaturage mu gihe Tshisekedi yabashaka guhindura itegeko nshinga? Ubufatanye bw'abaturage ba Kongo nabo bari kugenda babona ukuri gutandukanye kurabukuye kugira ngo Kongo yose ibohoke, kuko wabonye ko 23 yakomeje kugaragaza ko mu gihe itegeko nshinga ryahindurwa ushobora guhita uvuga ati twese twishingire leta yacu yigenga, ariko komeje kugaragaza ko iri kwa avance cyane rwose. Ariko mbere ko Jado musubiza bwa bwato wavugaga bakoze impanuka ngo bwarimo abasirikare benshi b'abarundi ndetse na FDLR ngo bashakaga kurinda Tanganyika kuko babona ko ibintu byakomeye. No bwato bw'intambara bwaye butwaye abantu barenga 500, abarenga 440 basize ubuzima kandi bose n'abasirikare. Aho gucikira hatangiye kujya habura. Ubwo rero ni inkuru y'agahinda rwose. FDLR na FDNB abahuye n'akaga rwose bwiyubitse, menya ntawe asigaye kubara inkuru. Si ibimenyetso by'uko ibyo barwanira nyine baratsinzwe niko hajemo ibibazo bya Amerika. So ibyo rero waruvuze by'itegeko nshinga, ariko ubwo ni bamwe n'ubundi batarabona ko bishoboka ko M23 yagera Kinshasa. Nabo ndimo kuvuga, ariko aho ikipe ya Kongo iviriyemo ari ibintu by'imipira sinkunze kubikurikirana cyane, niba ari kimwe cya 10 na kangahe
ariko bamwe bamuvuyeho n'ubu tuvugana. Urumva nk'uyu Justin hagaraye inteko ishinga amategeko, niba ari we uri gutabaza yagira ngo ni umuvugizi wa guverinoma, timuve mu biro Tshisekedi uriho baratumaze Katanga nabo barayifata makuru mfite tufite abagambanyi muhaguruke Baraka barayitwaye na Karemi. Birakwereka ko harimo guhuzagurika mu butegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi. Abajenerali barenga hafi 100 barafunze. Bafashaga Tshisekedi benshi bamuvuyeho, haba mu buyobozi ndetse kuvuga ngo Moise Katumbi aba Kabila n'abandi bose bavuye kuri uyu mugabo, imbaraga ze zahise ziyoyoka. Mu yandi magambo, harabura iki rero ngo abaturage ba Kongo yose bari mu bice bitandukanye bitarimo M23 bagaragaze ko bashyigikiye M23? Ubona habura iki? Urumva barakishyiramo ko ari u Rwanda. Ubutegetsi ni ikintu kibi na politiki. Bo baracyumva ko AS23 ni abanyarwanda, ni RDF, bya bintu bagiye babashyiramo. Ariko ko iminsi zagendiza na M23 ikomeye kwa avance, niko hanabaye iki gitutu cy'amahanga. Kandi M23 agombaga kwerekana ko ishyigikiye ibiganiro, yumva atari umutwe w'inyeshyamba, ari umutwe uharanira uburenganzira bwa, ariko nawo ugomba kugenda ku mahame mpuzamahanga mu by'intambara n'ibiki no kubungabunga ubusugire bw'ikindi gihugu, nubwo nabo bari iwabo hari ibyo bagomba kubahiriza. Ibi nibyo byatumye M23 n'ikinshasa barafashe muri imyaka igiye kuba imyaka 2. Reka tubihanga amaso. Gusa itegeko nshinga Felix Antoine Tshisekedi kurihindura biramugora. Naramuka narihinduye azaba haye inzira ya M23 kuba yafata Kinshasa cyangwa se gahita ishyiraho leta yigenga nk'uko bivugwa. Yes, reka ngushimire cyane rwa Masasu kuri ubwo busesenguzi bugiye butandukanye. Nshimira ndetse n'abari badukurikiye muri aka kanya, busesenguzi bugiye butandukanye ndetse n'amakuru atandukanye n'ahandi wayakura sibyo kuri The USA New Times ndetse n'abandi banyamakuru batandukanye nabo bakomeje kugenda bagaragaza ukuri kwibera muri Kongo. Bose mu bakurikire kandi mukomeze kubashyigikira cyane. Ibitekerezo byanyu turaza kuba tubyakira no muri comment, namwe uko imbamutima zanyu zihagaze kuba M23 natwirwaneho bakomeje kugarura amahoro muri Sud Kivu mu Banyamurenge muri Minembwe, aho bari barazahajwe n'ibitero bigiye bitandukanye. Kuri ubu ngubu bakaba batangiye kugenda basubira mu byabo, abana basubira ku mashuri. Ibintu byiza cyane byo kwishimira. Reka dushimire buri mwe wese ukomeje kutwereka urukundo, mutwereka ko mudukunda. Nawe utarakora subscribe komeza ubane natwe ukore subscribe kugira ngo ubashe kubona ubutumwa bugufiya bukugezaho amakuru yose tubagezaho 5 kwa Masasu. Urakoze cyane. Wakoze cyane Jado, Pride ndetse n'abakunzi ba The USA aho bari hirya no hino bakomeye kubakunda kandi bahoze ku mutima. Asante sana.